900. Ni sawa, ni sawa kagasura. Eh. Bifashe bite se, bro? Ni sawa. Ndabona iki ni iki. Ese nk'ubwo kuko ndeba uri umuntu w'umusaza, nk'ubwo ufite imyaka ingahe? Mfite imyaka 10. Eh. Indi barankubise nyine nasinze. Nayigwereye barayijyana. Amaye inka. Ubu se uri uwo mu kahe karere ra? Mu karere ntuyemo, ariko niba ushaka harimo ibirere byinshi cyane. Si mu rutoki se muri ako kabamo ibirere bya danger, si mu rutoki? Birahari fresh. Umuntu ko numva yamvumbuye ra. Banza pire n'izindi, ahubwo ndabona ari iki ni iki. None se reka mbanze nkubaze, ukora iki? Nanjye Ukora iki? Nanjye ubu ngubu numva byancanze. Nanjye ngenda ndimo ndeba ko nabona akazi, mba ndi gutekinika nkatwe b'abasore nyine tuba turi kureba ko byakunda dushakisha. Dore nkanjye rero nsigaye mfite akazi wa kintu. Uzana ndimo ndakora. Ndimo ndakora iyo bwabaga sha. Abantu bajyaga bagenda biyemera ngo nta kazi ngira, ndagafite ubu, ndi gukora iyo bwabaga. Ni ukundabura tukabikurikirana nimba harimo cash. Ni ukukurabura, ugize umurabuzi. Reka njye ntabwo nzakurabura, njye ntabwo ndi umurabuzi. Ah, ni ukureba uko byifashe nyine Mbese ubundi tukajyana. Ubundi ko niba ufite isoni nk'umuntu uvuye kurya mu myaka? Hano hirya mpura n'abajama umujama umwe yari afite icyayi, nanjye nyine nta kintu ndiho, ndavuga ati Ariko ugereka abana birira abandi bana, ni iki ni iki, ntugafuhe. Niko bimeze da. Biryoha bigize bite? Nuko ndeba uri umuntu w'umusore, ubu niwabanye n'abantu b'abasaza. Ku ishuri batubaza ibisakuzo, ko wabanye n'abantu b'abasaza nta bisakuzo waba uzi ngo unemo, ningera ku ishuri nzababwira ibisakuzo? Reka gutema. Eh. Reka mbanze gusakuze wowe. Eh. Sakwe sakwe. Soma. Zenguruka duhure. Zenguruke duhure. Ya mikandara ubona ababosi bambara ku ntuza ku mapara, ariko ntukanirire, ujye unsubiza. Kuko dufite umwanya muke. Dufite umwanya mukeya, tugomba tugende mu bindi. Nari nzi ko ngiye kukuzenguruka Oya. tugahura. Ibi bintu nibyo byirukanisha abantu benshi mu kazi. Kwirindiriza, niyo bakubajije ikintu cyangwa bakubwiye gukora ikintu ukagenda gake, nibyo bikwirukanisha mu kazi. Ahubwo we niba umuntu akubajije ikintu niba kinakunaniye, hita widefanda agukosore. Noneho hari ikindi gisakuzo naba nzi. Sakwe sakwe. Soma. Gaca urubanza gacuramye. Amaye inka rero. Icyo gisakuzo ni ubwa mbere nyumvise. Gusubize. Eh. Icyo gisakuzo baragira bati ni ikaramu niyica urubanza nyine rucuramye. Irarwandika nyine ikarucurukura ikanarucurika, simbizi ni bya bindi by'iki n'iki. Urakoze, uri umuntu w'umugabo Ese ubundi wari uzi ko ndi by'ubwenge. umugore? Wari uzi ko ndi umugore? Urambwiye ngo ndi umuntu w'umugabo, wari uzi ko ndi umugore? Ahubwo reka nze nkwibariza akabazo. Abantu bajya bakunda kuvuga ngo mwivuge. Kuvuga amazina yawe. Abantu ugasanga ntabwo azi kwivuga, agavuga aho aturuka, avuga iki. Kanjye banyita 900. Uri kumva? No Banyita 900. Hajya ngo no kuri YouTube uriho? Yego, ko YouTube channel na TikTok. Eh. Aho wajya hose wahasanga. Washakinga 900 Comedy. Ni 900 Comedy. Eh. 900 mu magambo. Abantu benshi bakunda gusacinga mu mibare bikanga, ni mu magambo. Undi ukandeba neza tayari mbasekeje byananje. Ahubwo reka nze gukubita ka story. Uri kumva, ngubwire nk'ukuntu umuntu nyine yivuga n'iki n'iki akadutamo. Ni kwa kuri nyine nk'umuntu akora akantu akari kasho. Ewa, yarangiza nyine nk'ubu ngubu ubajije amazina y'iwanyu, ubajije aho utuye, ubajije iki, aho wabinsobanuriye, ugatangira ngo ngiye ngo nitwa, nta n'ubwo uzi ngo banyita, ugasanga utangiye muri banyita nyine. Ntabwo ariko witwa ni banyita, bakwita nde? Bakwita nde se ubundi? Reka tubahegerageze hepfo ngaho, urebe ko udahita ubyica, bakwita nde? Yewe, banyita Eric. Nta kindi kintu urengejeho, ubwo nyine niko witwa. Dore si ikigutsinze, ahubwo njye reka nze nkubwire ukuntu umuntu yivuga agatsinda n'aho azajya hose agatsinda. Dore ngisepo nshobora kuba naguha. Uri kumva? Eh. Ubu ngubu banyita 900. Nkaba nturuka mu mudugudu wa Samuduha, akagari ka Gifumba, umurenge wa Nyamabuye, uri kumva, akarere ka Muhanga, intara y'Amajyepfo, isibo yacu ni Abunze Ubumwe. Urumva, ubwo simbivuze simbirangije. Ibyo ngibyo nkaba ndatuje, nkongera agatangira, nkaba ndi mwene Ndereya na Teresa. F1 nkaba ndabisoje, amanota yanjye bakayandika hirya, uri kumva? Noneho nicyo kivugo cyiza, umuntu ahita yumva aho uturuka, akumva amazina yawe, akumva n'icyo ari cyo. Iyo ubishaka uranamubwira ati mfite akazi. We niyo ufite akazi urakavuga, ariko nkanjye kubera ko nkunda gukina amavidewo, icyo mba nshaka ni subscribe. Nimumpa subscribe ngazamuka ku rwego rwo hejuru, nzazamura impano z'abantu benshi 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 cyane cyane, ahubwo ngawe. Ndumva uri umuntu w'umugabo, reka nze njye kugukorera subscribe. Genda usearchinga kuri YouTube, usearchingamo 900 mu magambo, uhita ureba 900 barahita babukwereka. Reka njye kugura mu mega mbikore. Genda ubikurikirane fresh sana, ndabatozaga, nzabatoza gatanu ku kandi, turi kumwe, sawa.